Okay, turabasuhuje mwebwe abateze amatwi Umugisha Wawe TV, tubahaye ikaze mu biganiro byacu duhora tudahwema kubagezaho. Hanyuma rero twasuye Love Karate, bari bafite igikorwa uyu munsi cyo gukora passage cyangwa se cyo gupasinga ku bakaratika cyangwa se ku ba sportif, uko wabyita kose. Hanyuma twegereye Sampanyi cyangwa se Sensei, umwe mu batica batoza abana, turagira ngo tumubaze uko igikorwa cyagenze, ndetse n'uburyo yabonye abanyeshuri be, ndetse n'uko babona ejo hazaza. Agerageza atubwire muri make uko yabonye abanyeshuri cyangwa se iki gikorwa uko cyagenze. Tuguhaye ikaze kuri Umugisha Wawe TV, karibu tubwire uko bimeze. Murakoze, nitwa Mudaheranwa Isa, nkaba ndi senpai wa Love Karate. Love Karate ikorera GS Busanza hano i Kanombe. Tuvuye mu gikorwa cyo guha abana imikandara cyangwa se passage. Cyagenze neza, abana bacu barakora neza kandi bafite ejo hazaza. Ndizera ko bakomeje kugenda babona amasomo agiye atandukanye bazagera kure hashoboka. Okay, turagushimiye cyane rero. Ndetse ni ubuhe butumwa wagenera abadukurikiye, abakurikiye Umugisha Wawe TV, wenda nk'ababyeyi bashaka kuzana abana muri Love Karate kugira ngo mubatoze izo ndangagaciro, harimo ubwirinzi ndetse no kuba yaba umuntu udasanzwe, yabasha no gutanga umusada ahantu yaba ageze ku buryo yabasha kurindana bagenzi be byabaye ngombwa? Ni uwuhe musanzu wabasaba cyangwa se ubutumwa ushaka gutanga ku babyeyi baguteze amatwi, dore ko iyi ni Umugisha Wawe TV ikurikirwa n'abantu benshi? Gira ubutumwa wabagenera. Mu by'ukuri ubutumwa naha ababyeyi cyangwa se ababyeyi bafite abana bakiri bato ni uko babashishikariza gukina umukino wa karate kuko ni mwiza, ufasha abana bakiri bato kurinda iyo bakuze, kuko ni umukino w'ubwirinzi kandi ni umukino ugira discipline cyane. Okay. Turagushimiye rero, Imana iguhe umugisha Isa. Murakoze cyane. Hanyuma rero tunashimira abakomeje gukurikira Umugisha Wawe TV, tubasaba gukora subscribe, gukanda like, comment ndetse no gukanda kukazogera kugira ngo mujye mubona ibikorwa byacu tubagezaho buri munsi. Murakoze cyane, ciao ciao. Yes, dukomeje kubashimira mwe mukomeje gukurikira Umugisha Wawe TV. Hanyuma nk'uko mubizi ko hari igikorwa uyu munsi muri Love Karate cyo gukora passage cyangwa se cyo gupasinga ku banyeshuri. Twegereye bamwe mu banyeshuri bakoze igikorwa cyo gupasinga, turagira ngo batubwire uko babonye iki gikorwa uko kimeze. Murabona kuri televiziyo ku mashusho yacu ko ari ibintu biryoshye, bishimye. Turagira ngo tubabaze, wowe uratangira utwibwira, witwa nde? Inde? Okay, Rugero, iki gikorwa cy'uyu munsi wakibonye gute wowe na bagenzi bawe? Aha. Wari ufite iyihe ceinture, wapasinze iyihe ceinture? Okay. Hanyuma urateganya kuzaba nde nyuma y'uko ugeze ku kigero cyo kugira iyi ceinture orange? Urifuza kuzagera kuri iyo ceinture? Yes, sixième dan. Wow, murumva ko afite intumbero nziza. Hanyuma utaragenda, uri kumwe na mugenzi wawe, wowe watangira utwibwira, witwa nde? Nitwaye neza Gisa Brian. Gisa Brian. Aha, iki gikorwa wakibonye gute? Urumva umeze ute kugeza ubwo ufite iyo ceinture n'ahantu wabonaga wari uri? Urumva umeze ute kugeza aka kanya? Urishimye? Okay. Hanyuma rero turagira ngo mutubwire, mugenere ababyeyi ubutumwa bagifite abana hariya mu rugo birirwa ku mateleviziyo, birirwa bakina amagemu ndetse n'ibindi. Mubagenere ubutumwa, ikintu wumva wabashishikariza kuba bakora mu biruhuko cyangwa se no mu yindi minsi. Aha, Rugwiro, wowe Brian. Aha, nawe urumva wabashishikariza kuza kugira ngo baze muri Love Karate? Yes. Aha, turabashimiye kuba mwitanze mukaduha interview. Umugisha Wawe TV niko yitwa. Mubashishikariza ababyeyi bajye bazana abana mu biruhuko n'aba bandi muturanye bose, sibyo? Hanyuma namwe rero mugende mubashishikarize ndetse munakunde n'ibiganiro Umugisha Wawe TV. Ushobora gutira umubyeyi telefone ukareba n'ibindi biganiro byose tubagezaho. Tubashimire kandi tuboneraho no kubifuriza amasomo meza. Sawa sawa, tuzasubira ubutaha. Merci beaucoup. Turabashimiye rero mwe mukomeje gukurikira Umugisha Wawe TV. Hanyuma rero dufite n'abakobwa aha ngaha bapasinze, ntabwo ari bo bonyine, murababona n'utwana dutoya, ni abana bato. Turagira ngo batubwire uko bumva bameze nyuma y'uko bamaze gukora passage. Turagira ngo batubwire ukuntu biyumva mwaka kanya. Turatangira mutwibwira, wowe witwa nde? Angel? Yes, wowe? Eliza? Orunela. Aha, last one. Aha, reka duhere kuri Angel. Angel, urumva umeze ute mbere y'uko upasinze iyi ceinture? Wari ufite iyihe ceinture? Wow, wonderful. Urabona ko wateye intambwe. Hanyuma urifuza iki mbere y'uko ufite umaze kugira iyi orange? Urumva wazagera ku iyihe ceinture? Sixième dan. Urakoze cyane. Hanyuma na mugenzi wawe nawe atubwire ukuntu yumva ameze kugeza aka kanya, mbese uvuga uti ngiye mu biruhuko, ibiruhuko ndabishoje, ngiye ku ishuri, hari ukundi kuntu numva ndi kumva ameze. Urumva umeze ute wowe? Intumbero ufite niye cyangwa objective purpose? Urumva uzagera ku iyihe dani, kuwe mukandara? Voilà. Hanyuma na mugenzi wawe dusoza, mugenzi wanyu dusoza, urumva imbere y'uko ubonye iyo ceinture, urumva ushaka kuzagera ku iyihe, kuzabona iyihe dani, iyihe ceinture? Ushaka kuzagera mu rwego rwo hejuru. Sixième dan. Hanyuma reka mbashimire cyane kuba mwitanze mukaduha ikiganiro cyangwa se mugatanga ubutumwa mugenera abana bari mu biruhuko ndetse n'ababyeyi, kugira ngo mu zindi holidays, mu bindi biruhuko muzagira, bazajye bazana abana mukinane, mubatoze, ndetse kugira ngo mubashe no gukuza impano zanyu. Tubifuriza kuzagira amasomo meza rero, turabashimiye cyane, naho ubutaha. Hanyuma turabasaba kuzajya mukanda subscribe, like, comment, ukazogera kugira ngo mubone ibikorwa byacu bya buri munsi. Iyi televiziyo yitwa Umugisha Wawe TV. Hanyuma tunashimira n'ababyeyi baba baduhaye umwanya wabo, ndetse n'abandi bantu n'izindi nshuti zacu ziri mu Rwanda ndetse no hanze. Turabashimiye cyane, ibiganiro byacu nakagaruka. Bye bye, turabakunda cyane. Hanyuma turabashimwe mwe mukomeje gukurikira Umugisha Wawe TV. Nk'uko mubizi, uyu munsi Love Karate yari ifite igikorwa cyo gukora passage cyangwa se igikorwa cyo gupasinga. Abana bari mu biruhuko barakoze, bagize umwanya wo gukora cyane kuko ni ibiruhuko birebire cyane bagize, ariko ntabwo babipfushije ubusa. Bitabiriye umukino wa karate muri karabu bita Love Karate. Hanyuma rero twegereye n'umubyeyi yari yazanye umwana, ababyeyi bari bitabiriye iki gikorwa, turagira ngo tumubaze uburyo yabonye iki gikorwa, uko cyagenze, uko bakiteguye, uko yabonye abana, mbese agerageze kutubwira muri make uko igikorwa yakibonye. Murakoze, umwanya ni uwanyu. Murakoze cyane. Nanjye nitwa Hodari Eugene. Nkaba mfite abana baturizwa muri iyi club ya Love Club. Mu by'ukuri abana bahagaze neza, abana ni abasiporutifu beza, ni abana ubona rwose ko babikora babishaka kandi babikunze, kandi n'abarimu babo urabona ko babatoje, bafite discipline. Abana beza mu by'ukuri barakurikira kandi batweretse ibyo bize, natwe tuvuye no nk'ababyeyi dushimye. N'abana bakora bakwereka ko rwose ko bakurikiranye neza, igihe cyabo bagikoresheje neza. Turadushimira cyane abarimu babo, abarimu rwose ubona ko bashyizeho umuhate. Kwigisha abana ntabwo biba byoroshye, ariko kuba rwose atoza umwana akemera agatora akagendera ku murongo, turabibashimira cyane. Hanyuma rero turagira ngo tubasabe mutange ubutumwa ku babyeyi bakurikiye Umugisha Wawe TV, ubutumwa mwabaha niba mwabashishikariza kuba bazana abana muri Love Karate cyangwa se ubundi butumwa bwihariye mwabagenera. Mu by'ukuri ndashishikariza cyane ababyeyi bamenye iyi club, oya nibohereza abana baze bige, aho kugira ngo abana bakomeze bazerere mu midugudu mu gihe cy'ikiruhuko nk'iki bari bamaze kinini cyane, aho kugira ngo abana bakomeze bazerere ntacyo bakora cyangwa se baryame, twabatoza gukunda siporo, bakakurikirana siporo cyane cyane ko ubona bitoze nk'umwana kugira discipline, kumenyana n'abandi, ni byiza cyane. Turabashimiye cyane. Namwe tubashimire mwe mukomeje gukurikira Umugisha Wawe TV, hanyuma tukabasaba gukora subscribe, gukora like, share ndetse no gukanda akazogera kugira ngo mubone ibikorwa byacu bya buri munsi duhora tubategurira. Murakoze, ibiganiro byacu nakagaruka. Ciao ciao, murakoze.